There are 3 basic English auxiliary verbs. Hariho inshinga eshatu fatizo mu Cyongereza. Those are to be, to have, and to do. Akabarizo to be, kuba. To have, kugira. And to do, gukora. Now, let us look at together the use of these 3 basic auxiliary verbs. Reka rero ubu ngubu turebere hamwe uko wakoresha izo nshinga eshatu fatizo. We use auxiliary verb to be to make continuous forms. Dukoresha inshinga fatizo to be cyangwa kuba igihe turimo turakora igihe nkome